Msafiri uliye njiani, watamani nyumba ya babako. Sikiliza nyimbo za mbinguni, ukaribu sasa kufikapo. Utakuwako huko katika mkutano wake. Uko mbinguni kwenye pitayo fahamu. Utakuwako huko wakati wa kuimba wimbo mpya wa kumusifu Mwokozi siku zote. Dereva wetu ni Yesu, dereva. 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 Harantu ndazaganirimba nkavuga ngo dereva, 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 dereva. Dereva wetu ni Yesu, dereva. Iyo nageraga mu materaniro buri gihe bagaza bandegera iyo ndirimbo. Noneho kubera kubana n'Imana no gusenga ngenda nibuka ibintu Imana yagiye ivuga. Iza nibuka turi muri ubwo butayo, nibuka ko muze muri Bukavu ya muri Bukavu nako nibuka ko twasenze umugoroba umwe baritarambika ashira mu mugongo azungurukana ubutayu. Azengurukana ubutayu aravuga ngo asohora abandi twari kumwe arababwira ngo kwa mpetse ngo niko abonye ikizu k'impetse kabisa. Sinari ikizu, sinari iki uko yavuga naje gusobanura ikizu ngeze za mu Rwanda nibwo nagiye ntahura ibintu zose. Arazengurukana iza nibukana n'indi kumwe na mukuru wanje kurikira aramubwira ngo ukumpetse uyu mwana nari muto cyane ariko nagira ubwenge bumeze nk'ubw'Imana. Ya Imana yampaye ubwenge kiri mutoya cyane ngatahura ibintu naje ntazi uko mbitahura. Ya noneho aramubwira ngo tubone uyu mwana, ngo uyu mwana azabaruta mwese kandi uyu mwana azagera aho mutazogera mwebwe. Aramubwira atanibuka ijambo rya nyuma yavuze, aramubwira ngo isona nyoko batakandagije ikirenge, uyu mwana azahagera. Arambwira ngo kumuhetse niko ikizu kizamutwara kizoza kimutwara kimuture kisocongere kandi kimujane. Ubwo n'ubuhanuzi Imana yagiye ivugaho turi muri Bukavu mu butayu twadusenga. Natangiye ivuga butumwa ryanje ndabwiriza mu zaro. Nza nibuka ahantu hamwe nigeze kugenda twari timu ya korali ndaririmba cyane bampeza ihene zine kabisa. Yego ariko n'ubu sizani izo hene rero ndavuga ati ntaho nazitwara ndazigaba bazagende baziheze abantu bakishoboye kuko bari kuzishorera ngo uzijane sinari kuzishorera ngo uzijane. Ya ndababwira nta kibazo murakoze kumpeza izihene mugende muzifasha abantu batishoboye. Ariko ibintu Imana yatubwiriye mu butayu cyo gihe sinza byibagirwa ariko abandi ntibabyibuka kandi nije wari mutoya mu bandi. Ya Imana itubwira ibintu byinshi. Iza nibuka ko twavuye mu butayu Imana idutuma musika turagenda tuje musika turara mu rubunga rwo kwa Cyunguti. Buke Imana idutuma ahantu ku musozi, umusozi nimba ari kwa Gitongo simbizi. Imana idutuma kuja gukora gahunda iratugira ngo dushinge agati kameze nk'umusaraba. Agati kameze nk'umusaraba. Noneho iratugira ngo nimushinga ako gati. Icyo gihe hari ikibazo cyabo n'ababembe sizi ababembe bari bafite ikibazo nyine nabo. Iratugira ngo tibazarenga tibazoshaka kurenga ako gati. Nitwa Nyabitangari umukozi w'Imana. Urakoze cyane. Reka nanone ukomeze usenge kugira ngo dutangire ikiganiro cyacu byaba byiza. Dutangiye dusenga. Uro kwizerwa Mwami Yesu
turagushimiye kandi turaguhimbaje muri iki gitondo cyiza. Iki ni igitondo uduhaye mu mwanya mwiza tugiye gukorana ikiganiro. Wakoze kutugirira neza no kuturinda. Ndagushimiye uyu mwanya turawuguhaye kugira ngo bane natwe ibiganiro tugiye kuganira mwami Yesu biba ari ibiganiro byo kubaka cyangwa se no guhindura, natwe ubwacu bizaduhindure bitugirire umumaro. Urakoze mwami Yesu, uyu mwanya turawuguhaye kugira ngo ukomeze ubane natwe. Urakoze Yesu, amen. Amen. Urakoze cyane. Reka nanone dukomeze ikiganiro cyacu, twagira ngo nanone dutangire mutubwira ubuhamya bwanyu, uburyo mwakiriye agakiza, uburyo mwakiriye impano mugira mwahawe n'Imana, mwayibonye gute, cyangwa se mwatangiye ryari gukorera Imana. Ni karibu. Murakoze cyane. Ubuhamya ni burebure cyane, kandi ubuhamya umuntu agenda atanga ni bwinshi, ariko mu buhamya nagiye ntanga njyewe nakunze Imana nkiri mutoya cyane. Nakunze Imana nkiri mutoya, kumva umutima wanjye ukunze Imana, ariko nyine byari bikiri ibintu nyine bijya by'abana byiki, ariko nkumva nkunze Imana, nkunze gusenga kugeza igihe natangiye nsenga njana n'abantu nyine baje gusenga, n'abandi bana tukagenda tukaja gusenga, ariko nyine ibintu by'abana bidafatika. Kugeza igihe nageze igihe nje gusenga nje nyine, mfata umwanzuro kaja gusenga nje nyine ahantu mu butayu bw'iherera, gasenga Imana. Ariko nyine kubera ko byari ibintu birimo n'ubwana, nakomeje nsenga, ariko cyane ngakunda gusenga, ngakunda n'ibintu by'indirimbo. Natangiye kuririmba ndakana gatoya cyane. Nakomeje mbivuga n'ahandi, ndakana gatoya cyane kugeza igihe nagiraga agapendo kanje, agapendo gatoya mama yari yarampaye, nkakajana ku rusengero, nashika barimba ngahaguruka nkajya kuvuza agapendo, nkaririmba kugeza igihe nazaga ndirimba indirimbo bakanshyira ku meza hejuru kugira ngo ndirimbe, kubera nyine nari nkiri mutoya, ariko nyine byarimo n'ubwana, ariko nkumva ndabikunze cyane, ariko ngakunda kuririmba cyane ndi umwana mutoya. Abantu bakanshyira hejuru kugira ngo bandangize, kugeza igihe nabikunze nyine numva bibaye nk'umuhamagaro wanje, kugeza igihe nabishize mu bikorwa, maze kuca ubwenge nyine, maze kugira nk'ubwenge, numva umuhamagaro wabaye umuhamagaro, ndakomeza nkunda gusenga, nkunda kuririmba, ariko umuhamagaro wanje waje gukomera cyane kugira ngo mbishire mu bikorwa. Ngeze i Bukavu niho natangiye gukora, ndaririmba ndasenga, iva mu gihugu cya Bukavu nja mu Rwanda. Noneho inzozi zanje nagiraga n'umuhamagaro wanje gushyira mu mugaragaro, ko rivuga ubutumwa ryinshi cyane, ndaririmba indirimbo nyinshi mu biterane, mu rusengero, nakoze ivugabutumwa ryinshi cyane. I Burundi nakoze ivugabutumwa mu Kabinishi, n'ahandi mu ntara z'u Rwanda, ahantu henshi cyane, no muri Kongo, kuri Goma, ahantu henshi nakoze ivugabutumwa henshi cyane. Murakoze cyane. Urakoze, Imana iguha umugisha. Noneho urambuka ni Bugande, nanone uvuga ubutumwa, urongera kandi uraza ugeze hano Nairobi, siko bimeze? Yego. Noneho dusubira inyuma, dutangirire nanone aho watangiriye ruguru uvuga ubutumwa, cyangwa se aho watangiriye kwakira agakiza, ujana mu mpano, ugeze kuvuga ko wakundaga kuririmba n'agapendo mama yari yarakuguriye, yari yaragukoreye. Rero tubwira indirimbo cyane cyane waririmbaga icyo gihe, nimba ukizibuka wenda turirimba indirimbo imwe, nushaka kuririmba ivensi imwe gusa, nurangiza
turongera kandi tukubaze nanone uburyo hari uko wari uvuze ngo twajyaga gusengera ahantu mu butayu naho urahatubwira kugira ngo hafashe abadukurikiye. Murakoze cyane. Iwacu habaga ahantu bazaga baje gusengera mu butayu. Yego. Tukagenda turi abana tukaje gusengerayo bijya nyine navuze by'abana. Kugeza igihe je nakomeje numva ari umuhamagaro kabona abandi bana ko barasenga ariko tibifashe. Kugeza igihe nazaga kabibwira mama kamubwira nti jewe mba numva nkeneye gusenga ariko abandi ndambona batafashije mu bintu byo gusenga. Turasenga cyane icyo gihe kugeza igihe nafashe umwanzuro wo kuzaje genda gusenga jenyine kagenda nihishe jenyine kaja gusenga iza nibuka igihe kimwe nagiye gusenga jenyine ngenda mu gitondo kubera ko nari ngira ubwoba bwinshi cyane. Mukuru wanje akavuga ngo ntabwo nagiye gusenga ntabwo nagiye gusenga atukwa ari hano ntabwo yagiye gusenga. Nagiye mu gitondo ngeza nijoro sinamenye ko ijoro ryabaye ngeza nijoro cyane kugeza igihe baje kunshaka baza kunshaka. Zanibuka nahuriye na mama mu nzira ntashe bwije ntamenye ubwiye ijoro ryabaye ndataha. Ubundi kandi nagiye kandi gusenga jana n'undi mwana w'umukobwa mushike ndasenga cyane naherutse nshitse mu butayu ndasenga nibagirwa ko napfukamye nitera hejuru ijoro ryabaye. Uwo mwana arambwira ngo nasenze ngo butere ubwoba. Icyo gihe numvaga imbaraga z'Imana zizamo ariko kubera ko nyine ntabitahuraga ariko kumva imbaraga z'Imana zikamanukira nyinshi cyane. Ariko naje kubitahura igihe kimwe nyine twigera kugenda turi abana benshi twari nka 5 ariko nije bari mutoya mu bandi harimo no mukuru wanje kurikira ariko tugenda mu butayu ahantu muri Bukavu. Twagiye kuwa mbere tuvayo ku wundi wa mbere nza nibuka ko Imana yatubwiye ngo tuje imusika ahantu imusika ituma abantu b'imusika baza kudukura ahantu twari turi mu butayu ariko baritari yadusanzeyo. Nza nibuka umusaza nawe atubwira ayo makuru kuko Imana yatubwiye ngo tuzaje musika. Ni ibintu z'ubwana nyine twari tukiri batoya ni naje wari mutoya mu bandi cyane ariko ibintu Imana yatubwiriye mu butayu cyo gihe sinza byibagirwa ariko abandi ntibabyibuka kandi nije wari mutoya mu bandi. Imana itubwira ibintu byinshi zanibuka ko twavuye mu butayu Imana idutuma musika turagenda tuje musika turara mu rubunga rwo kwa Cumbuti. Buke Imana idutuma ahantu ku musozi umusozi nimba ari kwa Gitongo simbizi. Imana idutuma kuja gukora gahunda iratugira ngo dushinge agati kameze nk'umusaraba. Agati kameze nk'umusaraba noneho iratugira ngo nimushinga ako gati. Icyo gihe hari ikibazo cyabo n'ababembe sizi ababembe bari bafite ikibazo nyine nawe iratugira ngo tibazarenga tibazoshaka kurenga ako gati. Iza nibuka ko twagiye twirigwayo kuva mu gitondo hari umusozi muremure sinza byibuka neza. Zanibuka ko twamanutse umusozi w'imusika ndawubona muremure cyane tugera hagati ahantu hari amayira abiri kujya inzira imanuka itambika n'indi imanuka kujya nyine nayo yari imeze ku musaraba nyine. Nza kwibuka aho hantu ariko sinshobora kuhamenya. Turahagera hari kure cyane tubashinga ako gati ngo tumare dukora gahunda Imana yatubwiye. Turazamuka kandi turataha dusanga abandi mu rubuga. Ibyo ndabyibuka nibwo nagiye ntahura ibintu by'Imana ariko ibyo byose byagiye bigaruka ngeze mu gihugu cy'u Rwanda. Kubera kubana n'Imana no gusenga ngenda nibuka ibintu Imana yagiye ivuga. Iza nibuka turi muri ubwo butayu nibuka ko muri Bukavu muri Bukavu nako nibuka ko twasenze umugoroba umwe baritarambirika ashira mu mugongo azungurukana ubutayu azengurukana ubutayu aravuga ngo asohora abandi twari kumwe arababwira ngo kwa mbetse
ngo niko abonye ikizu k'ingenzi kabisa. sinari nzi ikizu sinari nzi ki uko yavuga naje gusobanukirwa ikizu ngeze za mu Rwanda nibwo nagiye ntahura ibintu zose aranzengurukana iza nibukana ndi kumwe na mukuru wanje kurikira aramubwira ngo ukumpetse uyu mwana ntari muto cyane ariko nagira ubwenge bumeze nk'ubw'Imana Imana yampaye ubwenge kiri mutoya cyane ngatahura ibintu naje ntazi uko mbitahura noneho aramubwira ngo tubone uyu mwana ngo uyu mwana azabaruta mwese kandi uyu mwana azagera aho mutazogera mwebwe aramubwira atanibuka ijambo rya nyuma yavuze aramubwira ngo isona nyoko batakandagije ikirenge uyu mwana azahagera arambwira ngo kumuhetse niko ikizu kizamutwara kizoza kimutwara kimuture kisocongere kandi kimujane ubwo n'ubuhanuzi Imana yagiye ivugaho turi muri Bukavu mu butayu twadusenga bwanze kumvamo ubwo buhanuzi nanarabubwiye mama ndamubwira ibintu zose Imana yavuzeho imbwira kuko ngiye kugenda icyo gihe irambwira ngo ngiye kugenda mu gihugu cy'amahanga nicyo gihe namanutse i Bukavu irambwira ngo ntabwo ari Bukavu gusa ngo mbonye komeza ngo nja mu kindi gihugu ngo kivamo nja mu kindi ngo ndakomeza ngo mbone ikizu kitwara ubwo n'ubuhanuzi Imana yavuzeho icyo gihe muri Bukavu ariko bwanze kumvamo kugeza kuri iki gihe ahubwo komeza byibuka n'ikindi gihe Imana yavuze ibintu byinshi no ku bacu bagezi baje ariko izaje nizo nzazirikana cyane ariko n'abacu zo yagiye ivuga nazo nzabyibuka barita uwo mugabo barita ninde ni muntu ki abantu benshi badukurikira bashobora kuba batamuzi bashobora kuba batamwumva uwo mukozi w'Imana mwasenganaga muri ubwo butayu ibyo ari byo byose wigeze kumbwira ko atagihari ariko ninde nanjye sinari muzi barita n'icyo gihe namubonye n'icyo gihe namubonye nyine adusanga muri ubwo butayu n'icyo gihe namubonye bwanje bwa mbere ni nacyo gihe muheruka naje kumva kuko yitabye Imana ariko n'icyo gihe namubonye naje ariko yari umukozi w'Imana w'umusenzi wasengaga Imana kandi waganiraga n'Imana urakoze cyane Imana iguha umugisha ubwo ngubwo abamuzi bazakora komenti aho hasi bazamutubwira neza kugira ngo tumumenye ariko yari umukozi w'Imana cyane ikindi twagira ngo nanone utubwire amateka yawe ukiri ruguru cyane niho tukiri imirimo y'Imana wagiye ukora n'uburyo wagiye ukorana n'Imana ndetse n'abandi bayumbe mwagiye mukorana byari bimeze bite cyangwa se duhitendukaniro byo kuba ruguru uburyo mwakoreraga Imana ruguru n'uburyo inaha mu mujyi mukorera Imana ruguru amateka yaho sinazi cyane kuko je navuyeyo kiri mutoya urumva ko nibuzo kubwira kuko nari kiri umwana nari taratahura ibintu byinshi cyane ruguru nahavuye kiri mutoya cyane nari taratahura ibintu byinshi ruguru ntabwo nahakoreye ikiyumbe cyane kuko nari umwana nazaga mbwira abayumbe nazaga mbona kavuga ngo nazaga mbona barugina bazi wacu kiri umwana baserende je serende nazaga mbimubwira kamubwira ngo nigeze kumubona kiri umwana baje kubwidizi wacu bene ibinyine umuntu abona abayumbe baje ariko takitukora turabana ba Sunday school bo muri korali toye ukuye kuko je bashize muri korali nyine kiri umwana kubera kumenya kuririmba bashira muri korali y'abantu bakuru ukiri aho ngaho hari akaririmbo wavuze wakundaga gutambuka ukaririmba ushobora kukibuka wenda ukakaturirimbira ukaririmbo twazaga turirimba icyo gihe nyine tukiri abana tukaririmba ari indirimbo bakaza baririmba twazumvanaga nyine abayumbe iyo bazaga iwacu bakaririmba ngo tuva mushambara baba Jehova tuva mushamba la baba Jehova tuva mushamba la baba Jehova turi
tulime sote, tupo mshamba, tupo mshamba, tupo mshamba la Baba Jehova. amen. Ako ni akaririmbo twakundaga gukoresha. Yego. Ni uturirimbo twinshi nyine, ariko iyo twasengaga ako karirimbo naragakundaga. Yego yego. Yeah. Urakoze cyane, Imana iguha umugisha ku ndirimbo za kera nziza cyane mwakundaga kuririmba. Noneho muraje muvuye ruguru mugeze muri ibi bihugu by'epfo i Bukavu. I Bukavu tubwire ibitaramo mwataramye i Bukavu ni byinshi, ariko hari uburyo mwakoreye Imana n'ibyagiye bibanezeza. Ni ibihe ushobora kubwira abadukurikiye? I Bukavu twarataramye cyane. Bukavu habaye ubuzutse bwinshi cyane, turatarama n'abayumbe benshi batandukanye. Bukavu hari abantu benshi batandukanye, ariko twarataramye cyane. Twagiraga ibitaramo byinshi tugatarama cyane cyane cyane. Niho natangiye kumva kuko impano zanjye zitangiye kuzamuka. Ndaririmba, hari indirimbo nazaga ndirimba bararoha barayinitirira ivuga ngo dereva wetu ni Yesu. Abantu benshi bagaze bambwira bakayitegera mu rusengero, dereva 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 dereva. Iyo ndirimbo yazaga ndirimba umugabo umwe, noneho numva naje iramfashe. Yego. Numva naje iramfashe kugeza igihe nayiririmbye. Umugabo umwe ngo ni Patrick wabasinzira yaje gupfa i Bukavu, yari inshuti yanjye cyane, yarakundaga cyane. Iyo yambonaga yumvaga akuze cyane, akandegera iyo ndirimbo araruha yiritirira ngo dereva wetu ni Yesu. Ngaho yiririmbe twumve kabisa. Uteye amatsiko abadukurikiye. Rima nk'ibitero bibiri basi. Dereva wetu ni Yesu, dereva, dereva wetu ni Yesu, dereva, dereva wetu ni Yesu, dereva, dereva wetu ni Yesu, dereva. Harantu nazaga ndirimba nkavuga ngo dereva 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 dereva, dereva wetu ni Yesu, dereva. Iyo nageraga mu materaniro buri gihe bagaza bandegera iyo ndirimbo. Noneho kubera nyine urabona hari abantu nyine bakunze kucogora k'ibintu bagira gute, buri gihe cyose nagera mu materaniro naruha ndayireka kubera abantu nyine bakomezaga bayindegera, numva ni ibintu nyine bijya byacu, ariko nkavuga ati ntabwo ari ukuyikunda cyane, ariko no kuyindegera kugira ngo nzakomeza ndirimbe. Ariko suko ntarizi izindi ndirimbo zose nari nzizi, ariko n'ukuri iyo ndirimbo yazaga imfasha nayo. Arakoze cyane. Muratarama i Bukavu, mugeze aho mwambuka muja i Buvira, mu Buvira muje Burundi, hanyuma mwakoze ibitaramo bimeze biti? I Bukavu jene nitaratangira ingendo nyinshi. Bukavu narahataramye cyane ibitaramo gusa nyine hari i Bukavu. Ingendo zanje nazitangiye ngeze mu Rwanda. Nibwo natangiye ivuga ubutumwa ryanje, ibintu byanje byose mbishira mu bikorwa maze kugera mu gihugu cy'u Rwanda. Ndibuka ko nakoze ivuga ubutumwa mu zaro zose z'u Rwanda nabizi. Naraye ahantu kubishangara, ibintu by'ibirere by'inane. Iyo ngiye tukamanuka umusozi tukaje kuvuga ubutumwa mu misozi. Tukagenda twinjira inzu tukabwiriza mu nzu. Noneho ndibuka ko igihe kimwe twitwazaga isukari n'imyenda tukagenda duheza abantu kugira ngo tubabwirize. Noneho kugira ngo bumve icyo tubabwira tukabaheza isukari tukabaheza imyenda ugakomeza ukababwiriza, kuko wabonaga n'abantu badashobora kumva, k'abantu nyine batumva ibyo turimo, ariko tugakoresha icyo kintu kugira nyine ngo mutubwiriza batwumve. Nicyo gihe natangiye ivuga ubutumwa ryanje, ndabwiriza mu zaro. Nza nibuka ahantu hamwe nigeze kugenda, twari timu ya korali, ndaririmba cyane bampeza ihene zine kabisa. Yego. Ariko n'ubu siza ni izo hene rero ndavuga ati ntaho nazitwara, ndazigaba bazagende baziheze
abantu nyine batishoboye kuko iyo bari kuzishorera ngo uzijane sinari kuzishorera ngo uzijane ya ndababwira nti nta kibazo murakoze kumpeza izi hene mugende muzifasha abantu batishoboye nta kibazo twavuze ubutumwa bwinshi cyane tugeze aho tujana na korali yacu jiri tuvuga ubutumwa bwinshi ngeze aho ngenda jenyine ngeze aho tujana na Serene n'undi mumama ngo ni Media twakoze ubutumwa bwinshi njyewe kageraho kagenda jenyine ngeraho ngenda za Burundi jenyine ngeraho ngenda mu kambi za Kibuye mu kambi za za Gasogwe navuze ubutumwa bwinshi Gasogwe cyane navuze ubutumwa ahantu henshi za Nyamagabe ya za Ngenda za Matimba ahantu hose henshi narahageze na hakurya Muvumba za Muta nakoze ubutumwa bwinshi n'ubu niyo ngize ikibazo nzane busimana n'ahantu henshi nagiye mbonera ibibazo kavuga ngo ma wibuke wa munsi nuko twagiye tuvuga ubutumwa nageze za Kampala ahantu henshi za Barara ya navuze ubutumwa bwinshi ukiri mu Rwanda ndetse ni Burundi nagira ngo mu byukuri utubwire igitangaza Imana ishobora kuba yaragukoreye mu ivuga butumwa utazibagirwa mu buzima cyangwa se abantu bakijijwe muri ibyo biterane cyangwa se ikintu Imana yo yarakoze gishobora ndetse gukora no ku mutima y'abandi. Jewe sinavuga ngo ahantu ibitangaza twabonye ni byinshi mu ivuga butumwa yego byinshi cyane uretse n'ibyo nagiye mbonera handi no kuri je narabibonye ibyo Imana yagiye imbwira byinshi nzakora nagiye mbibona mu ivuga butumwa kuko Imana yari yarambwiye ati nzagukoresha ibintu udatekereza kuko uzakora nzokugeza mu bihugu utigeze utekereza kandi ndacyaha kandi mu mwivuga butumwa nagumye gukora izibwira ngo na bato taho turakora ya Imana yakijije abantu benshi cyane bari barwaye tureba mu ngendo nyinshi twakoze Imana yakoze imirimo myinshi harimo nyinshi zatandukanye Imana yagiye idufasha tukabahuza mu ngendo nyinshi twagiye dukora ugasanga ikibazo mu nzu tukagikemura ibyo ni ibintu nagiye mbona ni ibintu byinshi bitandukanye iza nibuka igihe kimwe twigeze kuja i Burundi twari kumwe n'undi mumama ngo ni Media na Pasteur Serene iza nibuka ko twavuze ubutumwa umugoroba umwe abantu babiri batuzanira imbunde bari bafite kabisa baratubwira ngo twaraba abandi twagendaga twica abantu twagendaga tumena amazu y'abandi ya atariko mudufashe bino bintu yes ibyo n'ubuhamya Imana yagize iza nibuka ahantu navuze ubutumwa mu Bukeye ni Burundi iri mu Bukeye iza nibuka ko abandi kandi baje kandi badukorera ibyo bintu kandi abandi bazana ibiheko bari bafite baratubwira ngo basenga ibintu bimeze nk'inkono za zindi ziwacu bashiragamo bajabikagamo ibigori amabumba ya ibo ni Imana zabo basenga baratubwira ngo ibo ni Imana zabo none tugende tuzimenagure ubwo n'ubutumwa twavuze abantu barahinduka ibyo ni ibitangaza twagiye tubona abantu bakazana ibiheko bakabirunda aho ngaho bakavuga ati dore ibyo twadusenga nibi abandi bakazana ibyo bapfunyitse bakabirunda aho ngaho iza nibuka ko twiriwe dutwika ibintu batuzaniye ibyo ni ibintu nabonye n'amaso yaje kubera ivuga butumwa ni byiza cyane Imana igumugisha kwivuga butumwa mwagiye mukora noneho muva muri ibyo bihugu muraza mugera mu Rwanda muratambuka mugera i Bugande tukiri Kampala mu Bugande cyangwa se Mbarara nuwe butumwa mwavuze ni hehe mwabuvuze mu Bugande ya jewe Imbarara ni Bugande nahavuze ubutumwa mvuye naho muri Kenya yego 2017 nibwo nagiye naringiye twari tugiye Buvira tunyura i Bugande ya turakomeza Imbarara tugera mu Rwanda turagaruka kandi Imbarara kandi niho navuze ubutumwa kandi ni Bugande ya ariko i Bugande narahataramye gusa ibitaramo bene bigenda
ugenda yeah. urakoze cyane. Noneho turaje tugeze Nairobi tugiye gusoza iki kiganiro, ariko nanone hano turahatinda cyane kuko mwakora imirimo myinshi cyane ndetse n'ibyo muhaye mukora turagenda tubivuga. Ngaho vuga umurimo w'Imana mwakoze hano Nairobi. Ese ni gute wo kompara n'imirimo wagiye ukoririye, cyangwa se uhagaze ute, mwawukoze gute? hano Nairobi, jewe ngeze hano Nairobi nakomeje kora ivugabutumwa ryanje ry'indirimbo. Yego, y'indirimbo ndakomeza indirimbo, ariko ingendo ntizabaye nyinshi. Ingendo ntizabaye nyinshi, nagiye urugendo rumwe nja ibuvira kuko Imana yari itumye ibuvira 2017 nibwo Imana yadutumye ibuvira turagenda. Ndatekereza nibwo rugendo nagiye nerekeza iriya. Vuye sinasuye kandi kugenda, nakoreye hano Nairobi ariko nkomeza umuhamagaro wanje w'indirimbo n'ivugabutumwa. Kora mu biterane, kora ivugabutumwa ryo mu masengero batumira hirya no hino, nkoresha ivugabutumwa ry'indirimbo ngezaho bishira mu bikorwa. Numva ko umuhamagaro wanje ngomba kusohora karirimba indirimbo nkazishira kuri YouTube. N'abatambona naho tagera ubunyine ntakangenda bakazikurikira. Yes, urakoze cyane. Tukira aho ngaho kuri izo ndirimbo kandi ukomejeho ngo na YouTube, Imana ishimwe ko wabashije kwaguka ukageraho ubona ko indirimbo uririmba ugomba kuziha n'abandi bose zikabageraho. YouTube yawe yitwa gute? Uwo ishaka yayisangahe? YouTube yanje nakoresheje amazina yanje Aline Nyabitanga. Yego. Wanditse ngo Aline Nyabitanga wayibona cyangwa Nyabitanga Aline. Uhita ufungura YouTube yawe ukayigeraho. Noneho wamara gufungura aho ngaho ugakanda hasi hari ahantu handitse umutuku handitse ngo subscribe cyangwa se abone. Uhakanze uhora ubona indirimbo ze uko zisohoye. Iyo ufunguye telefone yawe cyangwa machine uhita uzibona ako kanya. Hanyuma noneho warangiza rwose indirimbo yakuryohera ukayohereza n'abandi, nanone tugakomeza kumva indirimbo. Hari indirimbo ejo bundi nabonye utaranasohora neza, nagira ngo udusogongeze kugira ngo bumve, cyangwa banze turirimbire ya ndirimbo mwaririmbye muri mucyaro, muri ahantu mu gihuru cyane cyinshi. Yiririmbe kugira ngo abadukurikiye babyumve. Izi ndirimbo rero ni indirimbo abantu benshi bakomeje kumbwira bambaza, bakambwira ngo se izi ndirimbo uririmba ko uririmba indirimbo z'abantu bakuze, ukaririmba indirimbo z'abantu za kera n'abantu bakuru batazizi, izi ndirimbo byagenze gute? Ubundi rero izi ndirimbo jewe izi ndirimbo zanjemo cyane ngeze mu Rwanda naruguru jewe sinari nzizi, ariko zaje ngeze mu Rwanda kubera gusenga no kuhora imbere y'Imana. Izi ndirimbo numva zimanutse muri jewe zinjemo. Isa n'uzizi ziririmba kuzizi, kandi kubera umwete nazigiriye n'imbaraga nyinshi nazigiriye ndazimenye kuzizi, numva ndazikunze kandi ziranzamura cyane. Niyo mpamvu ndirimba zino ndirimbo kandi tangana nazo zitajanye n'igihe turimo. Yego niyo mpamvu burya icyo umuntu akunda nicyo akora. Ya ndirimbo rero izivuga ngo musafiri uliye njiani watamani nyumba ya babako, sikiliza nyimbo za mbinguni, ukaribu sasa kufika hapo, utakuwako huko katika mkutano wake uko mbinguni kwenye ipitayo fahamu, utakuwako huko wakati wa kuimba wimbo mpya wa kumusifu kwa siku zote. Imana igumugisha. Ndumva abadukurikiye mwumvise iyo ndirimbo. Ushaka kuyumva yose kubera ko turi mu kiganiro ntiyayirangiza yose, murebe hariya kuri YouTube tumaze kuvuga
mwinjiremo iyo ndirimbo murayibona kandi ikomeze ibagirire neza.